Nshuti Gatwa ni umunyarwanda wa mbere ukurikirwa n'abantu benshi kuri Instagram, akaba akurikirwa na miliyoni 2,600,000 bose ibaze. Mu Rwanda nta wundi muntu ushobora kubona ukurikirwa n'abantu barenga miliyoni, abo tuzi benshi uri 175,000, 600,000 hafi aho. Ariko mu Banyarwanda tuzi cyangwa se wowe utabuze aka kanya, uyu nguyu niwe munyarwanda wa mbere uyoboye abandi bose mu gukurikirwa n'abantu benshi kuri Instagram. Wakwibaza uti se Nshuti Gatwa ni muntu ki? Nawe uramutse wumvishe iri zina uratumva ko ari izina ry'umuntu w'umunyarwanda byanze bikunze. Nshuti Gatwa murabizi cyane. Reka turebere hamwe se Nshuti Gatwa ni muntu ki? Ukurikire, iyi ni isi tubamo, ni isi tubanamo, ni isi y'amakuru, ni isi y'ibigezweho. Reka tumenye Nshuti Gatwa ni muntu ki ese kugira ngo akurikirwe n'aba bantu barenga miliyoni 2 byagenze bite? Iyo unyarukire kuri runo rubuga tumenyere twese bita Google, kandikamo izina bita Nshuti Gatwa ruhita rukuzanira rwa rubuga natwe tumenyereye cyane bita Wikipedia, rwandika amateka y'abantu bagiye batandukanye, bagiye bakomeye cyangwa se bagize byinshi bazwiho. Uyu Nshuti Gatwa rero bahita bakuzanira bakakubwira ko amazina yasanzwe ari uwo bita Mizero Nshuti Gatwa, akaba akomoka ku bita Tarisise Gatwa, akaba ari umunyarwanda uba muri Scotland. Scotland ni igihugu kibarirwa ku mugabane w'i Burayi, akaba ariho uno munyarwanda abarizwa. Uyu Nshuti Gatwa yavutse tariki 16 z'ukwa 10 1992. Murumva ko akaba hafi imyaka 29 y'amavuko, azuzuza ejo bundi ku itariki 16 z'ukwa 10. Muzabe hafi mumwifurize isabukuru nziza. Ni umunyarwanda uduhagarariye hanze y'u Rwanda, akaba akora byinshi bikomeye. Mwakwibaza uti se ni ibiki? Uyu munyarwanda rero yagiye amenyekana muri filimi zikomeye, iyo twaba tuza aka kanya niyo bita Sex Education, ikaba ari filimi ibarizwa kuri Netflix. Ahangaha rero uno muhungu w'umunyarwanda akaba akinamo ameze nkaho ari umutinganyi. Batinganyi turabizi hari benshi bavugaho rumwe, ntabwo tuvugaho rumwe ku bintu bijyanye n'abatinganyi kuko benshi baba batari ubyumva, ariko buri wese afite uburenganzira bwo kubaho uko amarangamutima ye amuyobora. Uno munyarwanda rero akaba yarabaye muri kino gihugu cya Scotland, akaba ari naho yagiye azamurira kariya ye, akaba ariho yakoreye ibintu byinshi cyane, akaba ariho yigiye, akaba ariho yatangiye kumenyekanira, akaba ariho yatangiye gukora ibintu byinshi bikomeye. Uno munyarwanda rero yagiye atwara ibihembo bigiye bitandukanye nk'uko tubibona kuri runo rubuga rwa Wikipedia. Ino Wikipedia rero ikwereka yuko yagiye agira nomination nyinshi zitandukanye muri bino bijyanye n'ibihembo, akaba hari na bimwe mu byo yagiye atwara. Uno munyarwanda rero akaba yaratwaye ibihembo birenga bingahe? Tubirebye kuri Wikipedia barakwereka ko yatwaye ibihembo birenga 1, 2, 3, 4, 5, 6, akaba amaze gutwara ibihembo 6 byose nk'umuntu ukomeye cyane ukina ibijyanye na film. Yatwaye igihembo bita ngo Newport Beach Film Festival, atwara igihembo bita Broadcasting Press Guild Awards wo bita Best Breakthrough, atwara n'ikindi gihembo bita Loyal Television Society Awards nk'umuntu w'umukomedi performance cyangwa se umuntu ukora ibintu bya comedy byishimiwe n'abantu benshi. Akaba yaratwaye n'igihembo bita ngo Young Scott Awards, ubwo ni igihembo gihabwa abantu cyangwa se nk'urubyiruko cyangwa se umuntu ugaragaza impano ukiri muto, gitangwa na kiriya gihugu cya Scotland. Akaba yaratwaye n'igihembo bita BFTA Scotland, urumva byose ni byo muri Scotland. Atwara n'icyo bita Rose d'Or, icyo bita Best Performance w'umwaka. Urumva rero ko n'umunyarwanda kuba akurikirwa na miliyoni zirenga 2,600,000 ari ikintu kidasanzwe, ari ikintu kigaragaza ugukora gukomeye kuno muhungu w'umunyarwanda. Nkaba mpamagara mwe abanyarwanda mukunda, abanyarwanda aho bari hose, kumukurikira kongera cyangwa se kumukurikira no kumushyigikira mu byo akora byose. Ibyo ngibyo nibyo twifuriza abana b'abanyarwanda, ko mwagera kure, mwagera hakomeye, muka
manika idirapo ry'umunyarwanda. Ndakeka nubwo waba uri umunyarwanda utarukunda, ariko byanze bikunze amavuko yawe ntuzigira uyahisha, uzakora amateka y'abazahera hahandi wavuye. Nibyo bya bindi bajye bavuga ngo u Rwanda uruvamo ariko ntago rukuvamo rukugumamo. Amateka yawe akugumamo n'umunyarwanda uri proud y'ubunyarwanda, ndetse amateka azagumamo garagaza nk'umunyarwanda kandi n'umunyarwanda pure kandi ugegera batabyumva. Namwe nk'uko mwabyiboneye, uyu niwe munyarwanda wa mbere ukurikirwa n'abantu benshi kuri Instagram, babandi benshi mwirirwa mureba, mwirirwa muvuga. Ndakeka nta ura ca agahigo nka kuyu nguyu. Turacyakora cyane ngo tuzageze ko byo agezeho, aracyari mutoya, tuzira ku ibyo azakora n'ibyicara cyakina amafilimi menshi cyane. Tubibutse ko ino filimi bita Sex Education ari filime iri guca kuri Netflix. Nimba wifuza kureba no mu Nyarwanda aho yagiye akina hose, dore ko ari main character muri ino filimi. Muzamubona byinshi akora, muzamuha amanota, muzabona ko azi gukina cyane. Wifuza gukina filimi nawe, naho utamwisi tubamo, naho utamwisi y'amakuru. Bye bye.